Mwaramutse neza cyane bavandimwe batuye muri karere ka Nyagatare, muri uyu murenge wa Kiyombe, akaba ari mu kagari ka Rujumba. Rero akaba ari duherereye muri gahunda ya RBA Hafi Yawe. Tukaba tuvuye mu karere mu by'ukuri ka Gicumbi n'ahandi hirya hagiye hatandukanye mu ntara y'Amajyaruguru. Utageze rero mu ntara y'Uburasirazuba, mu karere ka Nyagatare, aho tugiye gukomereza gahunda zacu zigiye zitandukanye. Kanya gatoya cyane ni urubuga rw'imikino rwa Radiyo Rwanda, aho tugiye kubana rero n'abaturage b'ahangaha muri uyu murenge wa Kiyombe. Ngira ngo rero nk'uko mubibona neza, tukaba duhagaze ahangaha kuri uyu mugezi mwiza cyane. N'ubundi ni umugezi wa Rugobe, umugezi ukomeza kumanuka ukagenda ukagera ku Muvumba, uturutse na mu karere ka Gicumbi. Ngira ngo n'abavandimwe murababona rero. Kuko hari ukuntu yogeza igitego akagenda akabayo nk'iminota nk'itatu yose, nkavuga uyu ni umwuka w'umuntu, ntabwo ari kode bafashe baragateranya cyanga. Ariko ujya ugira amahirwe yo gukurikirana imikino ya APR? Ndayikurikirana cyane. Kuri televiziyo, cyangwa hari igihe usimbuka ukaza no ku bibuga? Hari igihe nza no ku kibuga nkahagera, ubundi no kuri televiziyo nanabonye nk'amahirwe hari aho iri tukareba. Ni abahe bakinnyi ba APR ubona wowe bakina neza bakagushimisha? Nkaragakora ibintu. Lage? Ragakora ibintu, ugasanga ibintu ni neza cyane. Okay. Nawe tuzamugutahiriza. Cyane. Urakoze cyane. Nta bandi bafana andi makipe, ariko nta muntu ufana Gicumbi, nta bafana ba Gicumbi kandi turi muri Gicumbi. Egera hano nkubaze, musore, ikipe yawe ya Gicumbi ntabwo ari byiza cyane. Wumvishe ibyabaye, umutoza yaragiye, umuyobozi aregura. Ikipe ya Gicumbi urabona byabye ibintu birapfura he? Hakorwa iki kugira ngo ibintu bitungane? Tuyireke igende wa mugani nk'uko bavuga, tuyireke imanuke kweli? Oya, ntabwo yagenda. Ubundi muri football bibaho, ariko nzi ko muri iyi minsi hari ibyo abayobozi baganiyeho, bagiye kubikosora. Ubu Gicumbi igiye kuza ari nshya, mu maraso mashya, dutsinda. APR yazaga gukina hano Gicumbi bakaza bari kwikandagira. Ibyo nibyo bigiye kongera bikabaho. Gicumbi abafana bayo, nkatwe mu murenge wa Rubaya iturukamo, dukore za fan club tuyishigikire. Gicumbi oye, ikomeze itere imbere. Hanyuma ariko hari n'abakunzi ba ekipe ya Gicumbi bari hano hafi muri iyi mirenge iri ahangaha yegereye n'umupaka. Yagiraga ngo mudutumikire ku Imana Feredina mu kiganiro Isi ya None atugezaho, cyane cyane nk'Abanyarwanda, ariko ishingiye cyane ku banyeshuri biga. Ikiganiro akora agezaho Abanyarwanda, cyane cyane ku banyeshuri, ni ikiganiro gituma barushaho kumva amateka y'igihugu cyangwa se ay'isi muri rusange, kubera ko aba yatumiye inzobere muri ibyo biganiro, bigatuma abana dushishoza kandi tukamenya igikwiriye. Mu mudushimirire rwose, ni umuhanga uburyo ayoboramo ikiganiro n'uburyo adutumiraho abantu bashaka ko badufasha. Mumubwire akomereze aho ngaho, turabishimiye cyane, murakoze.